Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe uyu munsi, ni umunsi mwiza Imana iduhaye, ni umunsi mwiza Imana iguhaye kugira ngo uwishimiremo, uwunezererwemo. Aho muherereye hose, abari mu Rwanda Imana ibahe umugisha, mwebwe mubana natwe, mwebwe mudahwema kudukurikirana, mwebwe mufatanya natwe ijambo ry'Imana, Imana ibahe umugisha, kandi ni ukuri ndabizi abatarakanda subscribe muyikore kugira ngo tujye tubasha kubana namwe mu ijambo ry'Imana, like, comment mubikore rwose, mujye mwandika comment mutubwire aho bitagenda neza, mutubwire ibikenewe, mubitubwire mu ma comment, mukande like, muri sharinga ijambo ry'Imana, kandi nawe utarakanda subscribe cyangwa s'abonner uyikore kugira ngo tujye tubasha kubana mu ijambo ry'Imana. Murakoze, Imana ibahe umugisha, kandi Data wo mu ijuru abishimire, abahe ibyo umutima wanyu usaba mu izina rya Yesu Kristo, amen. Hari ijambo dusanga muri Yesaya 61, turaza gusoma n'ibice 7, haravuga ngo mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni kwanyu muzagererwa kabiri, mu cyimbo cyo kumwara kwabo bazabishimira umugabane wabo, nicyo gituma mu gihugu cyabo bazagabirwa kabiri, bazagira umunezero uhoraho. 8, kuko njyewe Uwiteka nkunda imanza zitabera, nanga kwambura no gukiranurwa, kandi nzabitura ibikwiriye by'ukuri, nzasezerana nabo isezerano rihoraho. Amen. Imana irakubwiye ngo igiye gusezerana nawe isezerano rihoraho, kandi ijambo ry'Imana riravuze ngo mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni kwanyu muzagererwa kabiri, mu cyimbo cyo kumwara kwabo bazishimira umugabane wabo, kandi ngo mu cyo gituma bazagererwa kabiri, bazagira umunezero uhoraho. Amen. Iri ni ijambo ry'Imana, ndi kukubwira ngo ntabwo uzakorwa n'isoni, Imana ntabwo yabyemera. Imana ishimwe, haleluya. Ijambo ry'Imana rivuga ngo mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni kwanyu muzagererwa kabiri. Amahirwe ya mbere yaragiye, ariko Imana ikuzaniye amahirwe ya kabiri mama. Amahirwe ya mbere yaragiye, ariko Imana iguhaye amahirwe ya kabiri papa. Amahirwe ya mbere yaragiye mama, wa mukobwa we, wa musore we, ariko Imana iguhaye amahirwe ya kabiri. Imana ishimwe. Ibya mbere byagiye ubireba, amafaranga yagiye uyareba, akazi kagiye ukareba, ariko ngo mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni, ngo uzagererwa kabiri. Imana ishimwe. Bya bindi byagiye, Imana igiye kubikuba inshuro ebyiri, kuko ni amahirwe ya kabiri Imana iguhaye. Bya bindi byagucitse, Imana igiye kubiguha bwa kabiri, ariko irashyiraho n'indishyi z'akababaro, irashyiraho n'indishyi z'agahinda, irabiguha inshuro ebyiri. Imana ishimwe. Reka nkubwire, ntacyo ukibaye, kuko Imana iragusumbushije, Imana iguhaye ibyo wabuze inshuro ebyiri. Haleluya, Imana ishimwe. Ntabwo uzakorwa n'isoni wa mukobwa we, ntabwo uzakorwa ni mama. Haleluya, Imana ishimwe. Ibyawe byaragiye, ariko Imana ibiguhaye inshuro ebyiri. Haleluya. Ngo mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni ngo muzagererwa kabiri. Haleluya, Imana ishimwe. Ngo kandi ngo muzagira umunezero uhoraho. Abantu bazi ko byarangiye, abantu bazi ko bitagishoboka, ariko bigiye gushoboka. Imana ishimwe, bigiye gukunda, kuko ugiye kugererwa kabiri, ugiye gukubirwa kabiri. Imana ishimwe, iguhaye double. Ni amahirwe ya kabiri aje ku buzima bwawe, ni amahirwe aje ya kabiri mama ku buzima bwawe, ni amahirwe ya kabiri aje ku buzima bwawe papa, ni amahirwe ya kabiri aje wa musore, kwa mukobwa we, ku buzima bwawe. Ugiye gukubirwa kabiri, ugiye kugira umunezero. Haleluya, uhoraho, ugiye kwishima. Niko ijambo ry'Imana ryatubwiye, kandi Imana igiye kugirana isezerano nawe. Imana ishimwe. Imana igiye kongera kugirana isezerano nawe. Amahirwe ya mbere yaragiye, ariko ya kabiri Imana igiye kugirana isezerano nawe. Nawe ufate umwanzuro uvuge ngo: "Ndi kumwe nawe, ndi kumwe nawe, ntabwo nzongera kukurekura, ntabwo ayo mahirwe nzongera kuyatakaza." Imana ishimwe. Reka dusenga Imana. Mana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye ko uvuze ko ugiye kutugerera kabiri, uduhaye andi mahirwe, haleluya, ko tutazakorwa n'isoni mu cyimbo cyo kumwara ngo haleluya, ngo uzaduha umunezero udashira, uzaha umunezero uyu mumama udashira, uzaha uyu mupapa umunezero udashira. Mu cyimbo cyo kumwara umuhaye umunezero, umuhaye ibyishimo, hari ibyo umuhaye, haleluya, kandi ubimuhaye inshuro ebyiri ku byo yabuze. Urakoze ko umugiriye neza, urakoze ko amashimwe agaragaye mu buzima bwe. Uyu mumama abonye amashimwe, haleluya. Ndamusengeye kugira ngo, Mana, amashimwe agaragare mu izina rya Yesu, amen.